kivugara umwe ndumva nacyo naba nje gukora itike yange itariki umunani mu gihe bicaye hamwe ikibazo bakakirangiza niba bafite inama ryari itike yange itariki umunani tiketi ubwo nta kibazo ariko igihe batararangiza ibibazo bo bagenda aho baguriye tiketi bake kuyihinduza kugeza igihe ibibazo birangiriye hanyuma mbone gufata indege njyana i Kigali kugira ngo nde gukora akazi mu nzira nziza mu mwuka mwiza kuko njyewe ndi kwibaza ese itariki umunani ningera i Kigali ninde nzareba ubu ninde muyobozi ushobora kureba gifite Theodori ariko nawe tumaze iminsi tutavugana uretse kumbaza ko ari reservation ya hoteli nibyo mperutse kuvugana nawe ariko ejo maze kumva ibyo perezida w'abafana avuga hari umwuka utameze neza rero icyo mbasabye bo bagende bicare bakemura ikibazo aho kiri njyewe nta kibazo kiyobo ni ikipe nemera ni ikipe nziza ni ikipe ikomeye ni ikipe ifite amateka njyewe nemeye gufata indege igihe ibibazo bizaba bigize gute bivuye mu nda bitari ibyo itariki umunani sinshobora gufata indege kuko ndumva ntacyo nzabanje gukora hanyuma Olivier nagira ngo nkubaze mujya kumvikana na Kiyovu aba bayobozi bose bari hamwe bari babyumvikanyeho buri kintu cyose cyari cyagiye mu buryo cyangwa wavuganye wenda no ku ruhande rumwe icyo nicyo wenda navuga wenda ushobora kuba waravuganye na Theodori cyangwa ukaba waravuganye na Yovenari ese ibi bintu byabanje kubanza kwigwaho bicara hamwe babikorera hamwe nka ekipe bose twaravuganye n'abaga bari kumwe na kontratu y'isinya bari kumwe n'umukinnyi narababwiraga uyu ndamushaka bakanyereka ko turi kumwe bakabikora aho Kiyovu yari igeze hari heza ariko kugeza uyu munsi ndumva sinzi ubwo nabo bagende bicare bakora inama Kiyovu ifite abayobozi bakomeye bayikunda ifite abamemba ubwo barandubije ikibazo bagerageza uburyo bagikura mu nzira abona kuza gutangira akazi kipe ifite umwuka mwiza uwo mwuka mwiza uvuga ni uwuhe Olivier ni uko wenda Kiyovu Siporo ubungubu twavuga ko nta buyobozi buhari kuko nkeka ko manda yabo yarangiye mu kwezi kwa gatandatu n'ubu hari hategerejwe amatora babiteye ipine ibyo nibyo waba ushaka kugushaho kuko wenda twavuga ko ubisa naho itayobowe cyangwa ni iki kindi urimo usa naho ushaka kuganishaho ni byose biri hamwe mu gihe nimba inama yari iteganyijwe ikavaho hari icyo wenda akagombye kuba yagezeho ubwo nibaza ese ninza nzakorera hehe nzareba nde nibaza yuko nshaka kugira ngo manuke mvuge ni abangaba nibo bayobozi banjye nshobora kuza nkareba tukaba twakwicara njyewe n'abafite ikibazo nkakibagezaho ariko ubu ntabwo mu by'ukuri wenda nagiye kure nakuze na ma ekipe afite icyerekezo ni ekipe imwe yakiniye mu rwanda ni epiyara ifite uburyo ikemura ikibazo mu nzira nziza nifuzaga ko ekipe ni ekipe ifite ubukombe simbona impamvu ibibazo tuguze abakinnyi beza ikibazo kije mu bayobozi igihe bimeze gutyo ndumva ntacyo naba nzi gukora ubwo ngubwo ni ukuvuga n'ubundi ni wari kuza ku itariki ya munani ubuse bwo bakwicara bakabikemura none aha ngaha batarashyiraho n'igihe kuko bagombaga kubanza uno munsi kugira ngo bafite n'inama uno munsi cyangwa niba ari uno munsi ngira ngo bari bafite inama yo kugira ngo bicare babitekerezeho ubwo bwo babishyize wenda ku yindi tariki ibyo byatuma utaza cyangwa wowe ni ukwicara gusa bakabanza bakumvikana ibintu bikajya ku murongo nibwo byahita biguha icyerekezo niba waza cyangwa niba utaza byifuza ko bagenda iyo nama erega nimugoroba hari icyo yarabyara nimba abantu bicaye mu nama ikaba bakavuga bati ibivuyemo ni ibi
ibyo tugiye gukoreraho ni ibi nibaza yuko nta cyambuza kuza ariko mu gihe ibintu bigenda muraho neza muraho amakuru ni Karenze amakuru ni meza Karenze kocha hari amakuru dufite avuga ko uyu mugabo Juvenal ariwe mwavuganye ndetse ariwe wakwishyuye amafaranga yo gusinya amasezerano ndetse yewe hari nibyo ngo yari yarakwijeje yabivuzeho hano Hemed avuga ko essence nibindi byinshi cyane bizagukorohereza mu kazi impungenge waba ufite si uko wenda wumva ko bishobora kudakunda ko yajya muri komite ya Kiyovu ikibazo nyirari ntabwo Juvenal nta bintu byinshi twavuganye gusa ibyo twavuganye bose bari kumwe ibyo nasabaga babishyiraga muri contract sibyo ni ukuvuga ngo aho nzaba ntuye nzajya ngenda kuri antrenema njya gukoresha imyitozo kumumena icyo gihe iyo esanse perezida uwo ari we wese waza wayimusabye yayiguha ariko bose twarabivuganye Theodore arabyemera afata ikaramu ashyira kuri kontra yanjye ni Theodore wayisinye yego ibiri muri kontra rero njye nibyo ngenderaho singenderaho ngo hari ibyo yanyemereye kuko uwabinyemereye ni Vice Perezida Theodore ariko mu gihe navuze ko mwumvise Hemed ibyo yivugiye namwe mwarabyumvise harimo no kutameze neza ari cyo mvuga ngo sinshobora kuza kuwukoreramo igihe nabo ubwabo bataragenda ngo bicare iki kibazo banyitsemure ubwo byumvikane ko Karekezi twe dutegereje ku itariki ya munani hano ku isaha y'isaha moya ubwo nibiba nta mwanzuro urafatika ubwo Olivier Karekezi ntabwo tuzamubona inahanga ubwo nimba itariki munani bigeze batarabikemura bo bazagenda bafate tiketi bayihinduze kugeza igihe ikibazo bazaba kirangije urakoze cyane asante sana Olivier. Yes, I'm sorry.